abanyiricyubahiro b'episkopi bacu baseserdoti bandi bavandimwe bakristu mu buhamya mbaha ngerageza no kuvunagura amagambo ndababwira Yesu wanje Yesu wacu mu karisiti nk'umusaseridoti kuba umusaseridoti nge ntabwo nabyifuje nkiri muto cyane nk'abandi benshi ndetse navuga ko ntigeze nifuza kuba padiri ngo mbiharanire ninjiye mu seminari maze imyaka hafi 3 gusa mbatijwe umuryango mvukamo ntibari babatije ariko barabantu bakomeye ku muco data ndetse ari we bitabaza ngo batunganye neza imihango y'idini y'ubuyoboke uko ninjiye mu seminari rero n'ubugene bw'Imana gusa hari bake nabwiye uko byagenze biratangaje nzabivugira ahandi icyo gihe nubwo ntari nakamenye gusenga iyo nasabaga Imana nayibwiraga ko yazangira ikindi shaka cyose ikandinda kuba pa nyagasani Yesu twageze aho turahura twahuye dute twahuriye mu ndirimbo ntangira seminari ngo twari tukiri muri diyosezi ya Ruhengeri cyumba yabaye diyosezi seminari nkuru nyigezi gati cyo gihe twigaga umwaka wa mbere ibyumba tukiga indi myaka 6 ku Rwesero turi muri uwo mwaka twigaga ibyumba nije waririmbishaga bo twiganaga tugeze ku Rwesero ngiripfu cyane twe tukaririmba inyikirizo gusa je rero uko buri gihe mu karuhuko ibitero by'indirimbo z'igifaransa ari icyo gihe n'ubu nzizi mu bitero byose uwo mwanya nagiye mara muri chapelle njenyine nubwo nabaga najyanywe no gufata mu mutwe ibitero by'indirimbo hari icyabaye ntamenya gusobanura namenye gusenga mpura na Yesu ariko muri izo ndirimbo nafashe mu mutwe nihatiraga gufata mu mutwe buri munsi kurushaho harimo imwe yandashe nk'uko abubu bavuga nindirimbi sani yaradukunze ku kigero no mu buryo kugeza kundamo na rimwe benshi murayizi le seigneur nous aime comme on n'a jamais aimé amagambo yo tuyamenyereye turayakeneka ariko icyo gihe numvise ari ibintu binzungushe nari ingimbi nari mfite imyaka 15-16 ababona tungana dutya bagira ngo twavutse ariko tungana ntibumve ko natwe twigeze kuba mu kigero cyo kwitiranya gukunda no gukundagura rero ubwo ntibikigira mukuru iyo ndirimbo ayo magambo abanza nayibajijeho ariko ikomeza iyo tugeze mu gitero nako munyikirizo ngo numubiri wanjye ni mwakire muri na maraso yanjye mwakire munwe nyagasani twitwarire mu rukundo rwawe amagambo murayazi mu gifaransa
kubera intambara y'ikigero nari ndimo kumva nkunzwe mu buryo butigeze bubaho hari cyo byampinduyeho cyane navuga ko ariho nahuriye na Yesu numva ya magambo nasubizaga mu gitero cya katikisimu twabazwaga twitegura batisimu banditse no kuri ako gatabo ko mu karisitiya Yesu atubera icyarimwe igitambo ifunguro n'inshuti tubana navuga rwose ko kuva icyo gihe natangiye kujya mu misa ntakirangara cyane nka mbere ahubwo ndetse uko najyaga nshakisha nibaza ngo niki cyatuma napfa kuzemera nk'abapadiri nkakibura ahubwo nsigara noneho nshaka impamvu yambuza kuba padiri ndayishaka ndayibura na nubu nanone ubwo umpitishijemo nahitamo kuba umusaseridoti umunani wanjye uranyuse nshigaje umwaka umwe ngo ndangize seminari nto numvaga rwose ko nyagasana mpamagarira kumubera inshuti y'inkoramutima mu nzira y'ubusaseridoti nkabimenyera cyane mu rukundo numvaga mfite Eukaristiya nshituwe na ya magambo y'indirimbo nababwiye nkakururwa kandi n'urukundo nari mfitanye n'umubyeyi Bikira Mariya iriya ndirimbo mwamikazi w'isi n'ijuru nahimbye ku itariki 15 mata muri 70 kwari nko gushyira umukoro kuri uko gusobanukirwa kw'Imana inshaka mu nzira y'ubusaseridoti ngo nyibere inkora mutima n'intumwa nyifashe gukiza isi aho icyo gihe nisabiraga nge n'urundi rubyiruko ngo Bikira Mariya turonkere umutima usukuye wihambiriye ku byiza byo mu ijuru n'ukarisitiya n'abaganganishaho geze mu iseminari nkuru nakomeje kumva urwo rukundo uko bukeye gusa niga no kutigerezaho ngo nibwire ko nzaba padiri byanze bikunze ariko nkumva amahirwe yanjye ku isi ari ukuzajya ndyamaho Imana ishashe kugeza igihe nzagerera mu ijuru inzira nayikomeje nta mitsikiro nkunda cyane misa nkakunda n'umwanya wo gushengerera nubwo mu iseminari wabaga ari mugufi ariko cyane icyubahiro sakramentu ritagatifu ahaje kungoroza intege y'ikijumba nuko munyakibanda kenshi mu gihe cya misa no gushengerera nabaga ndirimbisha abandi cyangwa ndi kunanga ncuranga kubasha kubikora nanjye nsenga atari ukuyobora abandi gusa byarangoye aho mbibashirije ariko numva hari icyo byanteguyemo nkigenderaho na nubu Yesu mu karisitiya yakomeje kumbera imfura anyumvisha ko icy'ingenzi atari ukwihatira kumukunda arije ahubwo kumwemerera akankunda ariwe akankunda uko akunda nkabariho nigira kumukunda no gukunda abandi nkimara guhabwa igice cy'ubuhereza akolita mu nzira igana ubupadiri nibwo nabwiraga Yesu muri ya ndirimba benshi muri mwe bazi namuhimbiye icyo gihe nti urukundo nyarukundo turuboni wawe amahoro n'ibyishimo ukuri n'ubutabera
Ewowe bugingo budashira Kristu rumuri rw'imitima twiyegereze tugire nka za teatre zitabarika ariko impungenge none abantu b'Imana bazatahira mahamba n'umushari gusa guhera kuri misa y'umuganura nasabye nyagasani kujya mbashisha guhuza ya meza abiri nkuko tubivuga muri liturujiya ameza y'ijambo ry'Imana na meza y'ukaristiya kura misa ntategura inyigisho gusa ahubwo nibindi bice bya misa kugira ngo ijambo ry'Imana n'ukaristi yabijyane cyo gihe nsaba roho w'Imana kuzajya murikira ngo gihe ntegura misa nge mpuza yo meza yombi na ubwe kandi musabe mpabandi ibyo numva nange byantunga icyo nababwira nuko ubwoba nari mfite nitegura misa y'umuganura na n'ubu nyuma y'imyaka 36 isaga mbwiyumvamo buri gihe ubana n'ubu ndakagira navuga kuko nkunda misa ari nako nyitinya kuko indenze ereka n'ubundi si yacu ni ya Yesu muri iyo myaka nahawe mu padiri akenshi kuwa mbere yabagari konje y'abapadiri nibuka muri paruwasi mvukamo ya Nyagahanga irimo abapadiri ba missionnaire bera bajyaga baranga ku cyumweru ngo ejo kuwa mbere konje ya padre ta kubona na ta bukara ni ta miss henshi mu maparuwasi nta misa y'abakirisitu yahabaga nshimira Imana nashimira uwa mbere padiri mukuru bwa kabiri nabaga muri paruwasi ya Byumba ubwo uwo yabaye padiri mukuru maze hafi imyaka ibiri mu padiri buri wa mbere uko turi babiri twajyaga hamwe muri sakristiya tugashaka aratubura aza kubona mu misa nibwo abajije ati ese burya musoma misa buri munsi uwo padiri mugenzi wanjye benshi muramuzi ni padiri Gasana Vincent yahise abwira uwo mukirisitu kazi kangwije we ntakiriho ati bwakwira tutanyoye amaraso ya Kristu tukabasha imisaraba mudukorera iryo jambo rya mugenzi wanjye padiri Gasana hari impuzo y'ukaristiya ryaye nkigenderaho na n'ubu ni ijambo ryampetse kugeza amagingo aya Yesu mu karisitiya kandi ntabwo nshoboza gusa guheka imisaraba abandi bagira ahubwo nanjye ubwanjye mpa kwiyibasha
Akenshi hari igihe mba ntiyoroheye nkaba nakwitwaza abandi ngo barambuza kujya mbere ari njye wijya mu nzira. Yesu mukarisitiya mubona nte ambere y'iki? Reka mbanze ntire imvugo. Nyuma ya sinodi ya kiri 2025 Papa Benedigito wa 16 yatangaje urwandiko yise isakramentu ry'urukundo, Sacramentum Caritatis, avuga ukarisitiya. Yarutangaje kuri 22 Gashyantare 2007. Mu magambo meza ahinnye avuga ukarisitiya mu ngingo eshatu. Ukarisitiya ari iyobera ry'ukwemera, bituma iyo nshyikiranye nawe mu ukarisitiya nibuka ibyo akunda n'ibyo yanga, nkarushaho kwihatira kutamushavuza mu mibereho yanjye kuko byaba ari ubupfura buke, sintinde mu cyaha iyo nakiguyemo kuko ari bwo busembwa butamwubahisha. Mu mwaka w'1992 nari maze imyaka 7 mu padiri nigaga i Roma. Icyo gihe Papa Yohani Pawulo II yatumiye abepiskopi b'u Rwanda bari bagiye i Roma muri rwa ruzinduko bagira buri myaka 5 ngo bo n'abasaseridoti babo n'abihaye Imana bose b'Abanyarwanda babaga i Roma baze kwifatanya na Papa mu misa ntagatifu muri shapere ye. Icyo gihe rero nagize amahirwe burya ngo nta mwuga udakiza keretse kwiba no kuraga, niko bavugaga. Nagize amahirwe yo gutumwa kujya muri shapere mbere y'uko abepiskopi n'abandi bajyamo, kuko nagombaga kureba uko hateye ngo baze kwinjira mbaha imyanya kubera ko muri iyo misa nari ndi bubaririmbishe. Ninjiyemo Papa yitegura misa, ntabwo njya mbasha kubivuga mu magambo. Papa Yohani Pawulo II yavugaga ko iyo asohotse mu isakristi agiye gutangira misa, iye bwitaba yayirangije ahubwo agiye gutangira iya Yesu. Nasanze rero arimo kwitegura misa. Ndeba ukuntu avugana na Yesu babaye mahwane, ukuntu yatwawe ariko avugana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye nyine, ntabwo nayibonera amagambo. Icyo navuga gusa ni uko kuva uwo munsi nabarahira ko hari icyo nahindutseho gikomeye. Ahanini ubu misa sinyitegura, ahubwo ndayitegura mu isengesho. Basaseridoti, guhimbaza Yesu tumwishimiye kandi tumwubashye, tumwemerera ko atwiyegereza ngo duse nawe, nibwira ko bihumurira abandi nabo bikamubegereza bamutubonamo. Burya ngira ngo uko duhimbaza amayobera matagatifu, ubwuzu, byishimo, urukundo n'icyubahiro tugaragaza duhimbaza Yesu mu karisitiya, hari ukuntu birengura uko tubanye na Nyagasani tuba duhimbaza muri ayo mayobera. Nk'uko bamwe muri mwe babizi, ari imyaka myinshi namaze mba mu mahanga, nkuyemo iyo namaze i Roma, kuko aho twabanaga mu rugo turi abapadiri barenze 120. Hari imyaka hafi 10 namaze mba njyenyine muri paruwasi, nta muhana, ntaho nakwidagadurira. Icyo gihe Yesu mu karisitiya yaranyiyeretse bidasanzwe.
nabanje kwikanga ko nirangayeho narindagira ngatsiribiriza kuko hari bagenzi banje nabibonyeho maze mwizirikaho fata umwanya wo kuzirikana kenshi ijambo rye muri lectio divina wo kumushengerera no kumuhimbaza bitari ukurangiza inshingano gusa maze na waranyiyerekaranye yigisha navuga ko hari na byinshi yampaye kumenya icyo gihe kubera uko twabanye hari byo yampaye kumenya no gusobanukirwa ntarigeze mbyiga mu ishuri cyangwa ngo ngiraho mbisoma sama kabya nkuru yandinze kubingunge andinda kugwingira buroho ahubwo ampitoto ry'umutima no guhora njya mbere mu mubano wanjye nawe kubwo kumushengerera no kumuhimbaza dore rero bimwe mu byo numvise neza kwa Yesu ukarisitiya guhera icyo gihe niyo myaka icumi twamaranye by'umwihariko ari nkatwe twenyine ari nje nawe nkuko bamwe bavuga hari ibintu bimwe navuga icya mbere ni urukundo rwe koko il nous a aimé comme on n'a jamais aimé mu Yesu mu karisitiya numva ko ankunda kubuntu ku buryo butaziguye budahuga budahumbya kandi kugeza ku ndunduro un amour gratuit direct sans condition et sans parenthèse et qui va jusqu'au bout Yesu mu karisitiya yampaye kurushaho kwiyumva muri kiliziya no gukunda kiliziya nk'umubyeyi wanjye nk'umubiri mbereye rumwe mu ngingo sinyitandukanye na Yesu umutwe n'umugabo wayo maze amayobera ye y'urukundo rwe nkayahimbaza uko ibitubwiriza kiliziya ibimukomoraho ikindi kwa Yesu mu karisitiya numvise isano umubiri wa Yesu karisitiya ufitanye n'umubyeyi Bikira Mariya la dimension mariale de l'eucharistie kuko umubiri wa kujira Bikira Mariya yabazi yandirimbo ngo ave verum corpus natum de Maria Virgine kera arankandu nkunze kujya gusengera najyaga nsa n'uwijujuta mbonye twashyize hari isakramentu ritagatifu bagatangira kuvuga ishapure nkumva ari ukuvanga ubu numvise ahubwo bifitanye isano ikomeye ikindi mu misa narushijeho kumva icyo bivuga ko Yesu atubera igitambo binabyo ejo bundi twarabyigishijwe neza nubwo Yesu yatwitangiye rimwe rizima mu gitambo cya misa ibyabaye kera birongera bikaba aha turi ubu hiket nunc numvise ko muri icyo gitambo cye anyishushanya na ubwe iki ni umubiri wanjye iki ni amaraso yanjye mbivuga ari ubivuga anyitangira kandi anyiha mbivuga mvugurura no kwakira nanjye ubwo bwitange anye nibyo namusezeranyije Yesu mu gitambo cya misa iyo nitegura misa si integura inyigisho gusa integura niyobera ryose kandi ni igihe cyo gushengerera nitwaza ijambo ry'Imana cyangwa nkaryitwaramo bityo naba ngiye kurangara cyangwa gusaba yangwa rikansa mari ryo nkagarura indoro kuri Yesu iby'iminota byo nukungoroza intege y'ikijumba nabyo nta ikindi kwa Yesu karisitiya mpavoma ibyi ishimo bitari ugusanyuka cyangwa kwibera biri hanze
icyo bamwe bita la ligne de la joie kumva ko ndi mu nzira nziza ikindijije nkaba narira ikimbabaje nkaba narara ariko ntibimpindure undi ibyishimo n'ukuryoherwa n'inzira ndimo ntapfunwe buriya ntashyano nko guhura n'umuntu wihaye imana yarabwaguriwemo n'umushiha kwa Yesu mu karisitiya tuhavoma ibyishimo kwa Yesu mu karisitiya mpakura amahoro sitaduha kandi tanatwaka amahoro mvuga ni umuti muri mu gitereko sinja hagurike nkaba nakwikanga ariko sinkangarane kamera nkaye yanyoni ngo numuntu waruje gutebira kw'inyoni yaririmbaga ikamusakuriza ngo arayihima teme igiti iramureba iti wibagiwe ko mfite amababa mpavoma kandi mpigira ubwigenge mvuga si ukuba ntabwirwa si ukuba ikigenge cyangwa ikihebe ahubwo ni ukubohoka kuba napfukamye Yesu Imana nzima yapfukamye twoza ibirenge bituma ntapfukamira umuntu niyo yaba afite ubutware bumeze bute bituma ukuri n'urukundo bya Yesu ukuri n'urukundo birajyana aha n'amagambo mutagatifu Benedigita w'umusaraba Edith Stein yasubiragamo kenshi urukundo rutari mukuri rurahanda urukundo rutari mukuri n'uburyarya gusa no gusigiriza ukuri kutari mu rukundo kurya Yesu bindinda guhakirizwa no gutira mwiza uko yabasanzwe umuntu utari mwiza keretse wabata ubwikunde n'ubwironde bikadutera nyine kuronda no kurobanura mu karisitiya Yesu aduhindoroye mu karisitiya Yesu aduha kuba ababyeyi kuko aduha gutanga ubuzima mu mvugo no mu ngiro ibyamfashije kugera kuri uwo Yesu tubanye dutyo umwanya wo kuzirikaniza jambo ry'Imana na meditation hari igihe cyo kwitegura misa ariko hari n'ibihe biteganyijwe byo guceceka igihe duhimbaza misa n'umwanya rero wo gushengerera cyane cyane kuko noneho tunatega Yesu amatwi kuko isengesho ry'umukirisitu si ukuvuga gusa ni ikindi kimfasha nukuba tutihitiramo amasomo tuzirikana mu misa bituma ryayobera ry'ukarisitiya ryabanga umuntu ataheraheza nkuko twabyigishijwe ejo bundi buri munsi hari impu yaryo tumenya nshyashya kubera ko aho dukuriza ari ku ijambo roho mutagatifu yahumeke ni amagambo aha ndabwira abasaseridoti amagambo ateganyijwe ko mu misa umusaseridota yavuga wenyine kandi bucece kuko abari ukugira ngo nibuke ko ntaje gusengesha abandi ahubwo mbere na mbere mpibereye Yesu yego ariko kugira ngo mbyungukiremo nanjye niyo mpimbaza misa ngenyine aya magambo padiri avuga bucece hari nibisa nibincumuza rero mu misa icyambere cyeze ubu n'urusaku n'amagambo menshi mu misa tukirengagiza aho nari nkomojeho hateganyijwe gutuza no guceceka mu misa ni henshi harenze hatanu ariko aho navuga ni nka nyuma yo guhazwa mbere yo gushimira nubwo akenshi n'indirimbo
twitizo gushimira ziba zidafite aho zihuriye n'ukarisitiya yewe ari nta no gushimira birimo ari uko bayihitiyemo kwifite injyana gusa ikindi kisa n'ikincumuza kenshi mu minsi na amashyi y'urupfaya igihe cy'igitambo igihe cya konsekrasiyo Yesu gihe cy'igitambo cya misa yego ni wa wundi n'ubundi dushengerera ariko aho ni mu gitambo ibyo yakoze cyagiye atwitangira biraba sinzi niba ubusanzwe nkubwiye nti buriya rero muvandimwe byakomeye kukwica ariko ngiye kwemera kugupfira sinzi niba hahita ubwira abantu uti amashyi n'impundu ngira ngo twitiranya Yesu gihe cy'igitambo na Yesu mu mutambagiro mu gushengerera bo ibindi bijya binjijisha ni bagenzi banjye b'abasaseridoti rimwe na rimwe yo nk'iyo dutangiye misa umuntu akagira ukaba wagira ngo misa ni celebration y'ijambo ry'Imana gusa kwinjiza abantu mu misa bikaba amasomo turi bwumva ukagira ngo nta kindi kituzanye sinirwe mvuga hahandi none Padre Theodose yatwibutsaga igihe cy'izingiro rya misa urupfu izuka no gutegereza ihindukira rya nyagasani tugahimbarwa tukiterereza ariko si simvuga ibyavuba aha ntanegurira abatagatifu mu kiriziya Yesu mu karisitiya ni wa wundi wadukunze byimazeyo uhorana natwe bikadutera inyota yo kwifuza kumubona imbona nkubona kumva ko tutaremewe kubaha ku isi gusa ahubwo ubuzima bw'iteka nubwo twabutangiye tubatizwa twifuza ko bunanonosoka tukazabana nawe ubuziraherezo arahirwa cyane umusaseridoti uhimbaza Yesu ahimbawe buryo umwegereye koko abayegereye abe bose ntiwaba inkora mutima ya Yesu ntiwakwegera umutima wa Yesu ngo we kusangamo babanda uhetseho by'umwihariko cyane cyane abo twita abaciye turahirwa iyo duhura na Yesu mu karisitiya tugahura koko ntitubisikane gusa ahubwo umutima ugakora kuwacu n'uwacu ugakora kuwe kuko adukongeza kamere ye urukundo nyampuwe n'ineza mu bwiyoroshye bituma imitekerereze yacu ari wishingiraho amatwara yacu akamuturukaho akaba ari nawe yerekezaho a partir de lui en vue de lui noneho umusaseridoti rero uhimbaza Yesu ahimbawe akaba Yesu ariko mu bitere by'ubuzima bwe bwose Yesu mu kirugu Yesu ku musaraba na Yesu muri tabernakolo turahirwa bakirisitu niba turyoherwa na Yesu koko maze uko kuryoherwa nawe bikadutera kumwifuza kurushaho inyota yo kumushyikira ngo tumurebe imbona nkubone ubudatana iyo nyota nkuko nanone twabyibutswaga akayimara ayidutera hari indirimbo nari nateganyije kubatura ubwo bizaba ikindi gihe ndabifuriza mwese kwemerera Yesu karisitiya akadukunda kumwemerera akadukunda kurusha uko twihatira kumukunda ari twe kuko iyo twemeye gukundwa nibwo tumwigiraho kumukunda no gukunda abandi ndabifuriza guhorana nawe nk'uko ahorana natwe